Call me baby on the phone. Listen, yeah, it's your ringtone. When the music starts to play, nothing else gets in the way. Call me baby. Chérie, kakubwira, buriya mba ngukumbuye. Buriya ni umukobwa, urumva? Reba ukuntu usa n'igitomati ariko. Koko se ubu ni Buriya inama bajya bavuga, urumva ngo naratomboye. Yeee, urumva kubera iki? Kubera ko buriya iyo ushatse umugore mwiza, bijya n'ubuyobozi n'abantu bose barakunda. Ugize ngo iki? Bakavuga ati Njyewe mba "Waratomboye mbona rwose." Hari wagira ngo nta nubwo ubu mbona, asigaye ubona nyitayeho. Ah, ndi muzima, humura. Rero ugira ngo ndi impumyi? Ndi muzima, mba ndeba. N'uyu nguyu ni Mba ndeba, mba nakubonye, urumva? Gusa reba nk'umwanya twicaranye, nta nubwo uvuga ati wenda kandi n'ikibero cyashe. Ikibero se? Urebeho. None rero urumva chérie, buriya ikibero ubu ntacyo ubonye. Ugomba kureba akavuga ati Ih, kimeze neza. Ase nta n'akabizi ubu none. Ugize ngo iki? Bisou. Ih, buriya hari n'igihe mba numva ntazi. Bisou. Bisou nyine ukajya burya ugasa nk'usoma. Nko gusoma ngo mwe. Yubikira jyewe, yewe. Nkajya mbigira ngo mwe, nkajya ngira ngo mwe. Ugize ngo ngo iki? Mwe ese si umbwe ngo nkajya nsoma umuntu ngo mwe? Ukansoma ukagira ngo wenda. Nkajya nsoma wowe. Erega ikibazo cyawe rero, iyo wumva ingero uvuga ngo ukansoma, ngo ukamusoma. Basi se nimba utanansoma, sibyo, ko utanamfasheho nawe ngo mbone ko kumfata, ko jya ufata ko ndi uwawe. Ugira ngo ndumva ari byiza kandi biba bihagije reka. Ibi byonyine nawe se, wowe uzajya uhora uza ugarukira aha hanze, wowe no kuvuga ngo tujye no mu nzu. Ugize ngo iki? None se chérie, reka si byose. Ese nureba umuntu aba akeneye no gufata akayaga, urumva? Ahubwo kubera ndabona hari n'izuba. Ubwo urabona nk'ubu ngubu akayaga twagafashe, urumva amafi amaze kuza, mu gihe amafi aje twari guhita tujya no mu We nta nubwo uba ureba izuba riba ryavuye. Hey, urumva? Noneho tukajya mu nzu, urumva, narangiza nkajya nkora ku bituza neza. Vuga uti ufite bogari. Bajya bavuga ngo abagabo ngo bazanye ngo gatatu hano ngo baba barabishyize. Gatatu, gatatu. Buriya rero, buriya iyi nama, urumva, buriya inama ndi mu bantu bafite gatatu mu gatuza. Wabonye kubita ku gituza cy'umushari. Umva, nzaba umugabo pe. Rero bajya bavuga ngo, urumva, iyo ufite umugabo w'umusore, nta nubwo uri gukinga arakurindira. Gusa niba wagutera mfite ibintu bingana gutya. Yavaho. None se ubu ni ubunyobwa se? Ugize ngo Gusa nuko Aya ni amagi nikoreye se. No kugira ngo ubanze unyerekeho gato ukuntu uzaba n'umugabo nyamugabo, ngo mbanze nanabirebe. Ese chérie, urashaka kubireba? Nkaba wenda ukansogongeza gato ku buryo navuga ati ngiye no gushaka n'umugabo ushoboye. Ese sindi muzima? N'ubizi sindi Ubu se muzima. nabibwirwa n'iki? Buri munsi uko uje naha hanze, reba n'aha ngaha ukoze hari uko ari nanjye mpakweretse ngo nakoreho. Ko ndi muzima n'ukuri kw'Imana. Njye no kwa muganga njya kuvuga, uzi ko navutse muganga ahita avuga ngo umwana wanyu ni muzima. Ugize ngo iki? Hehe, buriya njye Chérie, winsetsa, umwana wanyu uzi ko ni navutse amatara yaka, ariko ari saa 6 z'amanywa. Ibaze kuvuka saa 6, ariko ubwo se wavuka saa 6 utari muzima? Uri kunjijisha. Buriya abantu bavuka batuzuye, buriya n'abantu bavuka nijoro. Ugize ngo- Batabona ukaba muzima, nta n'ubwonko ugira, watekereza utari nijoro. Reka mbyemere, ariko ubutaha ntabwo ari uko. Ariko rero wa mugani, buriya rero urumva, buriya nuko abakozi b'Imana duhura n'ibigera, nako duhura n'amahirwe, nta wundi bana batomboye kandi naratomboye. Ugomba no kuririmba ya ndirimbo ngo naratomboye. Yo, naratomboye umukunzi, ngo ntombora umukunzi Noneho w'itomate. tukaba nk'abahanzi, nanjye ngatanza yo ya warantomboye ho, ntukagira ubwoba, ndi uwawe, ndahari, ndi chérie wawe, ya yo. Kugira ngo tujya kuzahatwika inaha. Ugize ngo iki? Turahatwika harashya. Akira. Ahubwo noneho urumva, reka ngende, urumva, ngende nitegure Ubu ngubu neza. ndishimye. Urumva? Nabera sibwo bwa mbere noneho duhe tugaseka gutya tugatembagara. Buriya urumva bajya bavuga ngo kwasama kubi ni ukurira. Njyewe noneho ningaruka nkakutwara. Bajya bavuga ngo ibi bitako, buriya hari abantu njya numva ngo ufite n'umugore mwiza, uranamusiga gacya. Abantu narabamenye. Hari uwo nzakanda ingoto chérie. Uyikanda. Hari uwo nzayikanda. Ariko ntukambere nangize agakobwa wa muntu, ngira ngo ndagusanga ugatumva ni mu ivi. Umva, ni ukuvuga mu ivi. Ariko wa mugani, urumva n'ubundi ndabona, urumva ubundi ndabona hano si mu rugo se? Hano ni mu rugo. Hajya wavugaga ngo iki mu kanya? Reka tubikorere hanze ahubwo bigishyushye. Tubikorere hanze. Oya, hanze, oya chérie. Eh? Mu nzu, ugende mu nzu, ufite urufunguzo. Njye wahagutse. Ufite urufunguzo. Urusohotse nkabikorera. Reka mbikorera. Chérie, umva nkubwire, tugende mu nzu. Ugize ngo iki? Eh? Mu nzu. Ah, ubu si inzu ni umurimbo. Reka nshobora Umva chérie, umva nkubwire, iyi nzu ntabwo ari umurimbo. Nshobora Tugende. ye kugerayo nkasa ubushyuhe bwashize. Ugize ngo iki? Ubushyuhe. Ntabwo nta ventilateur Reka ihari ngo tugende rero, mfate telefone tugende rero. iratuma. Bigishyushye, twagiye. Caro, caro, ese wibagiwe nawe utaha? Call me baby on the phone. Listen, yeah, it's your ringtone. When the music starts to play, nothing else gets in the way. Call me baby.